Muraho neza abakunzi ba Media TV. Nitwa Teacher Emmy kandi murakaza neza kuri channel yacu yigisha English literature mu Kinyarwanda. Uyu munsi tugiye kwiga poem ikomeye cyane yitwa If We Must Die, yanditswe n'umusizi kandi akaba ari n'umushakashatsi Claude McKay. Iyi poem ifite ubutumwa bukomeye bwo kurwanya akarengane, guharanira icyubahiro n'ubutwari. Muri iyi video turayisoma, bisobanura umurongo ku wundi mu Kinyarwanda. Tunasubiza ibibazo bikunze kubazwa ku bizamini. Niba uri umunyeshuri, umwarimu cyangwa umuntu ukunda literature, kanda kuri subscribe, ukande na like, hanyuma dutangire. Mbahaye ikaze, njye mujye kubana ndi Emmanuel wihanganye. Let's start in part 1. Background of the poem. Iyi poem yanditswe mu mwaka w'1919 mu gihe cyiswe Red Summer muri Amerika, aho abirabura baterwaga, bakicwa, bakarenganywa bikabije. Claude McKay yayanditse ashaka gukangurira abantu kudapfa bikishijwe bugufi, ahubwo bakihagararaho niyo byabasaba kurwana. Iyi poem si ugushishikariza urugomo, ahubwo no gushishikariza icyubahiro, ubumwe n'ubutwari. Yes, welcome in part 2. If we must die, let it not be like hogs. Yes, ngo niba tugomba gupfa ntituzapfe nk'ingurube. Aha ngaho umwanditsi aravuga ko abantu batagomba kwicwa nk'amatungo adafite agaciro. Hated and pained in an inglorious spot. Ngo zihigwa zigafungirwa ahantu h'isoni. Ibi bikaba byerekana ko abantu bafatwa nabi, bakamburwa icyubahiro. While rounders back the mad and hungry dogs. Imbwa zisaze zidukikije, aho imbwa zihagarariye abanzi, abicanyi n'abarenganya. If we must die, or let us nobly die. Ngo niba tugomba gupfa dupfe mu cyubahiro, ubutumwa bukomeye dupfe twirwanaho si mu bwoba. O kinsmen, we must meet the common foe. Bavandimwe tugomba guhura n'umwanzi duhuriyeho. Aha hamagarira abantu bumwe. Ya iri jambo o kinsmen, kinsmen it's like siblings cyangwa se abavandimwe. Though far outnumbered, let us show us brave. Ngo niyo baba badusize umubare, niyo baba baturusha umubare, tugomba kugaragaza ubutwari. Pressed to the wall, dying but fighting back. Ngo niyo twaba tugezaho nta kindi gisigaye, dupfe turwana. Iyi ni climax ya poem, ubutwari no kutemera gutsindwa mu mutima. Niba wagize icyo wungukira muri iyi video, kanda kuri like, wiyandikishe kuri Media TV, unayisangiza abandi banyeshuri. Niba ufite poem ushaka ko nsobanura, wanyandikira kuri WhatsApp. Nomero muraza kuyibona iri aho ngaho muri description. Niyo WhatsApp yanjye mwanyandikiraho. Nitwa Teacher Emmy, urakoze kureba ino video. Yari Teacher Emmy, umwarimu, umusizi n'umushakashatsi. Hasta la vista, naho ubutaha.